Abarobyi bavuga ibi ni abari mu itsinda rya koperative ya Kawaduna rirobera amafi mu kiyaga cya Cyambwe gikora ku kagari ka Cyambwe muri uyu murenge wa Nasho. Bavuga ko mbere bagifite abacungira umutekano n'abarobyi batari muri iyi koperative bazwi nka ba rushimusi bahabaga, none ubu basa nk'abasahuranwa amafi nabo kandi bakanakoresha imitego ifata amafi atarakura izwi nka kaningiri, ibyo bavuga ko bituma batakibona umusaruro uhagije. Mbese ubundi hambere hari hatari hajyamo kaningiri, ku munsi hano ku mwaro habaga haboneka nk'ibiro nka 50 bya tarapiya, hakaboneka nk'ibiro nka 80 by'inkube n'impamba, ariko kugeza ubu kigiye kubera aho kaningiri yatuganjije hano mu mazi ntago umusaruro tukiwubona. Twebwe icyo dusaba ni ubufasha. Mbere tugifite abapolisi hano babaga hano kwa kiriya cyicaro cyacu, ntabwo izo kaningiri zari zarigiye zijyamo, nabo ba rushimusi bari barabarwanyije barahavuye. Ariko ubu baraza baramuka baje kubarwanya, bakaba babimenye yuko baje uwo munsi ntibajyemo, bagataha ntawe babonye, nta n'uwo wafashe. Ariko hambere hari aho bazaga bakabarwanya, akagira iyo batwara babafatana bakayitwara. Babaga neza, nta ba rushimusi babagamo kubera n'ubwato bwabo bwabagaha, isaha n'isaha bajyaga bajya muri patrouille kuducungira umutekano. None ubu ba rushimusi babaye akangare n'ubunge kubera nturutse ipfi, bari buzuye mu kiyaga cyose, bari buzuyemo. Mbere najyaga ninjiza hagati y'20 ku munsi, ariko ubu ngubu ndi kuva amazi no kuri 1000 cyonyine kubera iyo rushimusi ni 1000. Kubera iki rushimusi yarazimaze, ubugiye hariya hose hano kuri hariya bo banarimo kumugaragaro, tino kubareba n'ubu barimo. Cyifuzo cyacu rero kugira ngo rwose twebwe tugeze n'Imana turugana namwe kugira ngo natwe mutubere ubuvugizi bwiza cyane. Twebwe ikibazo dufite angaha, abana bacu bagira ngo babone umusaruro, dushora wenda tugenda tukagurisha ihene tugashora mu iki kiyaga kugira ngo tugire gute tubone umusaruro. Ariko twe dutangaza no kubona abantu bo nta kintu na kimwe basharamo hano, nta na koperative bagira, mu kanya akatwara akafuka kubwo bwana bw'ingege akajya kugurisha kure cyane muri indi soko rya kure. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo umurenge wa Nasho Rubonesha Alexis avuga ko iki kibazo cyaba rushimusa kizi, ndetse akemeza ko ku bufatanye n'izindi nzego bagiye kongera kuhacungira umutekano. Turakizi mu by'ukuri icyo kibazo cyaba rushimusi ni abaturage biha kujya kuroba mu buryo butemewe, ndetse nta n'ibikoresho baba bafite, ku buryo rimwe na rimwe biviramo n'impanuka, hari ababiburiraho ubuzima. Ariko twebwe dufatanyije n'inzego z'umutekano ndetse n'inzego dufatanya ku rwego rw'umudugudu aho ibyambu biherereye, turi mu ngamba zo kurwanya abarushimusi bose. Mu nama y'umutekano twakoze ejo bundi kuwa mbere, twafashe umwanzuro ko tugiye gufatanya n'inzego z'umutekano kugira ngo bari abantu bagirwe inama babe bahabwa imirongo yindi bashobora gushakiramo ubuzima. Iyi koperative y'abarobyi ya Kawaduna igizwe n'abanyamuryango 261 barimo abarobera muri iki kiyaga cya Cyambwe n'abandi bakorera umwuga mu bindi biyaga bikora ku murenge wa Manga muri aka karere ka Kirehe. Buri kwezi iyi koperative yinjiza amafaranga atari munsi y'ibihumbi 800 by'amafaranga y'u Rwanda.